ibitavuzweho rumwe ku kwiyahura k'uyu mugabo wiyahuriye ahazwi nka Nyabugogo kuri iki cyumweru hagati ya saa kumi n'imwe ndetse na saa kumi n'imwe n'igice aho bamwe bavuga ko yarafashe ngo umugore ari kumuca inyuma akaba aricyo cyatumye uyu mugabo ataruka muri etaje akikubita hasi agahita asigwa ubuzima. Bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV bagize bati kera arimparitse nagiye kubona mbona umuntu aramanutse hejuru mbanza kugira ngo nini igifuka kiguye ndebye mbona ni umuntu impamvu babiteye bavuze yuko ikibazo ngo yasanze ngo umugore we umugabo ngo amuri hejuru urahari igihe mpagereye nje numva ko umuntu yiyahuye ariko ikibazo cyabaye cya kindi ko yiyahujwe yuko umugore yasanze umugore yamucaga inyuma twebwe twari duhagaze muri ra etaje tujya kubona tubona umuntu asa nkaho aje kwicara kuri kano kabari koko hejuru ubwo kwicara yahise amanuka abanza umutwe hari hasi abanje umutwe hasi rero amaze gupfa abantu bavuze ibintu bitandukanye hanze umugore we arimo kumuca inyuma nabonye umuntu amanuka kwikubita hasi mbashije kuba nahagera umva barimo baravuga ngo ni ibibazo ntabwo hari igihe narindi hano hafi ntabwo ari ndi kure umugabo nabonye yicara hano mbona aritupye aramanutse yikubise hasi ukuri kwabaye twese ntawe uzi icyabiteye twe amakuru buri wese arimo avuga dushingiye ku byo twabonye umwe aratanga ko ari umuryango undi agataha uko akamvirope n'agasabune n'uburoso n'udupana urumva ni siteresi yakuye mu rugo akamvirope k'amapana abiri borosadi n'agasabune n'agafoni n'amarinete ubwo urumva twese ntawe uzi ukuri nyirizina nibwo polisi yaje abanje kuza ribu polisi iraza itwara umurambo mu by'ukuri twese ntawe uramenye ukuri nyirizina abandi bati yari amaze kubetinga ngo yabetingiye ko igice cya mbere ikipe ya Chelsea ndetse n'ikipe ya Liverpool ngo zari zirimo zikina ngo byibura mu gice cya mbere ikipe ya Liverpool iraza kuba yateretsemo igitego kimwe bikarangira ari ubusa ku busa amaze kubona ariwe ngo aramanuka ariyumvira ngo ahita yijugunya aha hasi yarahagaze hano hejuru yabanje kujya gukina betting amanuka arazagara hano hejuru amara umwahura kwiwe ni nk'amafaranga yakennye baramurya ahita aza guhariya nyine kuriya gutya sinayinzi ngatahe mu gushaka kumenya byinshi kuri uru rupfu rwa nyakwigendera twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Kimisagara gusa ntibyadukundira ariko ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga ahangaha ku mugoroba wo kuri iki cyumweru uyu murambo wa nyakwigendera wari umaze kujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru mu gihe aba baturage bo bagaya igikorwa cyakozwe n'uyu mugabo cyo gufata umwanzuro wo kwiyambura ubuzima bagasaba abandi baturage bafite imyumvire nk'iyi kuba bayihindura Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mujyi wa Kigali Wajamuka hari cyo boss eh urujya umwana agiye kurugurisha turahazi Aho yarugurishije turahazi n'abajura kubera ko urukumba ko bose bari kubinyurazaho ko umwe yarwe byo kwa sebuja karuhereza undi ngarumugurishirize akaba cyaramuhaye amafaranga yarugurishije akaba aricyo bari gukora aya makimbirane ari hagati y'abo basore babiri barimo kurwana inkundura nta kindi barimo gupfa usibye urugi muri bose nta mubaje urimo yewe nta n'uwari wakennye ngo abe yafata umuryango w'inzu ye ngo abe yawugurisha ahubwo uru rugi barimo gupfa bose ngo bari barwibye uyu wari wagiye nk'ugiye kurugurisha washimangira ko yarugurishije amafaranga 20,000 y'amanyarwanda ngo agaha uwari umuhaye amafaranga 10,000 ariko nyir'ubwite we akabitera utwatsi avuga ko urugi rwagurishijwe amafaranga make ngo kuko rwagombaga kugurishwa 40,000 ngo kandi akaba atarigeze ahabwa nayo kugura igitunguru Kurugurisha. Warugurishije angahe? Warugurishije angahe?
nagiye ndagurije cyangwa bamereze ubi veni bagwi 2020 bakwita nde Fabi pese Fabi ayo mafaranga wagurisha 2020 urugi warayamuhaye warayamuhaye amuhaye 10 ubikaje ko nange 10 Je suis un peu plus de temps. Aba basore bose bakorera muri uyu mugi wa Rusizi basanzwe bakora akazi ko kwikorera imizigo abazwi nk'abakarani. Ni kimwe mu byababaje bagenzi babo bavuga ko uyu muco w'ubujuru udakwiye ndetse bakagombye gukurikirana. Nge ndikumva harimo amatatizo kuko birasaba yuko bagomba kumvikana ubwabo bose n'abajuranye niko ndi kumvikana. Je suis un peu plus de temps. Ahora kubitwa kubera kuduteza urugambo nta mukara no umwana n'igisambo kibi atezeraza bari kutwabikurubwa bari kudusiga isura mbi kandi ari no kutadushaka kwi abantu bakiduha akazi kubera ibi bisambo n'abantu bakiduha akazi kubera ibi bisambo bakurikiyeho iki muze ikintu tushaka nuko mwabadukuramo mukabajyana turababereka mu bajyana. Aba bakarani bagenzi babo nyuma yo kubakiza ndetse bakabona ko hajemo n'itangazamakuru bafashe umwanzuro w'uko bagomba gushyikirizwa polisi ngo mu rwego rwo kutangiza isura yabo y'akazi ndetse n'abakomeje kurangwa n'imico nk'iyi y'ubujura ngo bakaba bafaterwa ingamba zo kwirukanwa mu makoperative ngo kubera yuko byatuma buri muntu wese yajya yikanga ko aba bakarani baba ari abajura. BTN TV igihundwe ho mu karere ka Rusizi Ndindahiro Valensi Papi. Nitwa Gusa Mike ubucuruzi muri Price. Hanyuma ino Tour du Rwanda ni iki muzaniye abanyarwanda muri Tour du Rwanda? Tour du Rwanda mu by'ukuri ni irushanwa tumaze imyaka 7 dusponsoringa. Buri mwaka tuba dufite gahunda zihariye ariko nanone twashyira mu byiciro bitatu. Icya mbere ni ukugira na gahunda za leta mu bijyanye no guteza imbere siporo ndetse no gufatanya n'igihugu mu bijyanye na Visit Rwanda. Icya kabiri nk'uko mubizi urubyiruko rw'igihugu nirwo Rwanda rw'ejo, kandi nayo mpamvu y'umwihariko yuko duhemba umutoya mu batwara mu basiganwa bose akaba ari kimwe cy'umwihariko wa Prime Insurance. Icya gatatu ni urwego rwo kwegeza serivisi abakiriya badusanga ari abo dusanganywe ari n'abandi bose bifuza kumenya ubwishingizi dutanga, tunabagezaho mu by'ukuri ibikorwa by'ikoranabuhanga birusha kubafasha kuganira natwe, kugira interaction natwe, haba abagura serivisi cyangwa kureba ubwishingizi bwabo uko buhagaze, ndetse na polisi guhagaritse kubaza ubwishingizi ukanakanyenyeri ukareba. Si umwihariko rero w'uyu mwaka mu bijyanye n'ikoranabuhanga ni uko tunakangurira abantu bose batari kumwe na Prime Insurance yuko ubu ngubu bishoboka kugura ubwishingizi bw'ibinyabiziga byabo batarinze baza kuri Prime Insurance, ahubwo bakaza akanyenyeri 147 urwego bakurikiza amabwiriza.
hanyuma ubwo bwishingizi watunyuramo umwe mu bwishingizi mutanga nkuko uranabivuze ati mwarabyoroheje ni ikoranabuhanga na kanyeri rimwe karindwi karindwi urwego ukahita winjiramo usangamo ayahe moko y'ubwishingizi dufite ubwishingizi bugeze kuri 43 ariko washyira mu giciro bitatu ari ubwishingizi bw'ubuzima aribwo bwo kwivuza ari ubwishingizi bw'ibinyabiziga akaba n'ubwishingizi bw'ibitare binyabiziga aho twavuga nk'inkongi y'umuriro twavuga nka transport aho abantu bafite ibikorwa bitandukanye murabizi nk'abatuye Kigali tugaburirwa kenshi n'ibice bitandukanye byo mu gihugu bwa bwikorezi buza bwikoreye ibintu bazanye ku isoko dushobora kubwishingira na bwo murabizi mu gihugu cyacu ni igihugu kirimo kwiyubaka mu buryo bwihuse cyane navuga ko igihugu cyacu cyose ari chantier abafite amashantiye nabo dushaka kubishingira duhereye kuri babakozi bakora haramutse agize impanuka duhereye ndetse haramutse yaba ikibazo ikindi icyo ari cyo cyose kijyanye n'ibiza umuntu ufite ubwishingizi twamwitaho n'abafite amazu burya ntabwo ukenera kwishingira inzu yawe gusa kubera ko banki ibigusabye nawe ubwo waba wishingiye kuko aba ari igikorwa cyawe wubatse kandi washyizemo imbaraga nyinshi kubyishingira rero ni bimwe mu byatuma abantu bumva ko bafite amahoro ibyo byose rero turabikora kandi turakangurira abantu kutwegera kandi turagerageza gushyira ubwishingizi bwinshi bushoboka kuri izo platifomu zacu z'akanyenyeri ndetse tuzagenda tukangurira abantu batugana uko tugenda twongera izo programu yego dusoza hari abantu bumva ko abantu bafata ubwishingizi ari abantu bafite ibintu bihenze cyane cyangwa se ubwo babifite ni iki wakangurira abaturage bose igare mujye mushyire igare mu bice bitandukanye by'igihugu hatarimo n'umujyi wa Kigali nibyo koko abantu benshi bakunze kwishyiramo yuko ubwishingizi ari ubw'abishoboye cyangwa se bakumva ko ubwishingizi ari uko butegetswe nk'ufite ikinyabiziga akumva yuko yagura ubwishingizi kugira ngo polisi ye kumuhagarika nyamara mu by'ukuri buriya ubwishingizi ni uburyo bwo kwirinda icyakubaho icyo ari cyo cyose haba kuri wowe no ku byo wangije bigatuma umuntu atabarwa nk'ubu naguha urugero nk'umwaka ushize wa 2023 twawushoje twishyuye miliyari zisaga 8 mu bijyanye ni ukuvuga ngo iyo dukangurira abantu kuza batugana si ukugira ngo twakire amafaranga gusa ahubwo ni no kubaho mu gihe bagize ibyago cyangwa bagize impanuka kuba twabatabara bagasubira mu buzima bwabo nka mbere y'uko impanuka iba reka tubashimire cyane ubwo n'umuntu turacyari kumwe muri no tour du Rwanda merci beaucoup akoze cyane rero ubwo reka mbabwire ko tuzagendana icyumweru cyose ni uguhera ku munsi twahereye uno munsi ku munsi tuzaba turi kumwe n'ubundi nyaruguru kandi akanyenyeri imwe karindwi karindwi urwego hanyuma mukurikiza amabwiriza hanyuma mwishinganishe murakoze cyane